nyagasani Imana ishobora byose data wa twese uri mu ijuru witeka nyir'ingabo Mana yera Mana ikiranuka uri Imana yumva uri Imana ireba uri Imana ikomeye nyagasani data wa twese uri umugabo ukomeye uri ingabo ikomeye uri intwari ikomeye nyagasani data wa twese aho urugamba rukomeye Mana ni wowe uhaseruka nta kijya kigukanga nta cyakunanira nyagasani data wa twese witeka nyir'ingabo waravuze ngo ntuzaduhana ntuzadutererana Mana ishobora byose wera waravuze ngo nitugutabaza zadutabara nyagasani waravuze ngo niturwanye umwanzi nawe azaduhunga nabo bambaza ngo ubwo mu buzima bwanjye banumva nifuza ikigore ngo mu bijyanye n'imibereho n'urukundo ubundi numva nzabaho ntengo nzahamba gutyo ngo ubundi ese ubundi urukundo wumva ari ngo mbayeho nte ngo ubundi ngo nzahamaho gutyo ngo mpaka ngo nta no kumva ngo wakundana n'umuntu ngo akubere ngo mufeyansa ngo nawe wumva umwiyumvishemo ngo ubundi ngo uzahamaho ngaho gutyo mpaka ngo ibyo ngo n'ibyo ufite byose ngo ubundi ngo uzanabe maze nizimbizi hariho igihe umuntu akubwira gutyo agira ngo akumve akaba yanakwandagaza akakwandagaza urwo rukundo akakujyana mu cyaha kikagutanya n'Imana yawe usanga guteye niyo nda akaba yayigutera wavugaga ngo ni umukunzi wawe ese si umukunzi wawe kuko kwandaritse aho ngaho agutangije n'Imana yakwiremeye akwibagije n'akagakiza wari warafashe bigutanyije n'Imana yawe ugasanga gukunze uwo munsi umwe icyo yagukundiraga yakibonye ubundi ntazongere no kwibuka n'izina ryawe ntumenye n'uko anabaho ntumenye iyo yanazimiriye ubundi muntu uragusaba urukundo nyuma ye ni benshi bajya babimbwira ariko mba numva yikinira mba numva nukugira ngo anyumve nukugira ngo andebe twarayiruhiye ntago yapfa kukwizanira gusa ubwo umukunzi waguteye inda akakwanga wabigenza ute ubwo se singe wakomeza wadagara gutyo akaba ari igihe uhangayika wabigira utere ibaze rero niba wavuga guti nibura narambikaga n'umusaya hana noneho tubaye benshi ubwo se turahakwirwa ubwo se wahaye wa mwana wiyongereye mwaharambika umusaya gute erego umwana nawe ntiyari yoroshye kubera urwo rugamba yemeye nawe kurwana kandi rwose akarunesha erego umwana nawe ntiyari yoroshye kubera urwo rugamba nawe yemeye kurwana kandi rwose akarunesha rumvano wamubyaye nawe ni mwiza ariko se mwami Yesu gogo uzajya ugerana ukibagirwa indirimbo y'uko tuvuga ngo mu izina rya Yesu ariko urwanya uwo mwanzi izina rya Yesu every day I need the blood of Jesus every day I need the blood of Jesus because he is good every day I need the blood of Jesus every day I need the blood of Jesus every day I need the blood of Jesus because he is good every day I need the blood of Jesus buri munsi nkeneye amaraso ya Yesu
reka ngusuze cyane nkubwire ngo yambi wo kunda Iris TV imyaka yagiye kwihirika twahirukanaga umwaka ushize ubwo mwe twabanye reka mbabwire ngo muraba agaciro nshimira 100 subscribers mwese mumaze kuza igikombe turagitaha muri no minsi kiri mu nzira kiza kiva muri Amerika ariko nanone ubwo abantu mwatwihanganiye tumaze igihe cy'ibyumweru birenga bitatu tutari kumwe kambabwire ngo mukomeze kwihangana ariko turagarutse ubudasubirayo ndi kumwe na Gogo Glorious officially Gogo karame mwaka mushya kuri twese yamaye se Gogo kuri kuba mwiza nubundi turemye ntaho yagiye kandi hora ari nziza yo ni yigibasha kutweza rero byumwihariko ariko nanone ndi kumwe na Ibuye TV1 ni Ibuye TV mugiyeho mukore subscribe ndetse ubwo byose biraza kuba ari fresh cyane ndi kumwe na Augustin the big boss manager ndetse Gogo karame twahirukanaga ngira ngo utarasora indirimbo ya Noheli ko numva hari hashize igihera ntabwo ari unkumbuye Imana yongeye kuduhuza irakoze amina kono nagakanzu uriho nagashya se Gogo wanyanze nta nubwo wambwiye ko wabonye agakanzu keza nkako ntabwo ari ukukwanga burya abantu tujya dutekereza ibitekerezo byinshi bikatubana na byinshi bimwe ntitubashe no kubishyira mu bikorwa ariko Uwiteka ajya ese wigeze untekerezaho ntabwo nigeze nkwibuka ahubwo nari naranakwibagiwe wari waranyibagiwe manager se nago yakubwiye manager rega buriya Augustin se umuzi se ndamuzi Augustin manager mukuru mwaka murongeye murawutangiranye turongeye ni ko Uwiteka yabishimye amina nzi ko buriya manager nawe nzi ko wenda yakumbajije hasi yakubwiye ati Blaze yaragukumbuye none ntago yigeze akumbwira sinzi ukuntu yabimbwiyeho nimugoroba ni nawe wanambwiye ko gahunda uyu munsi tugomba kugera kuri uyu musozi sinari mbizi rero ndavuga ntise kutari warabimenyesheje mbere hose ngo ubinteguze atugomba guhora witeguye rero ati nuko gahunda ziri urumva umaze kuba umustar kuva sohora indirimbo hari indirimbo wagiye ukora zimwe na zimwe ariko abenshi bakuzi kuri Blood of Jesus abantu bakwakira gute no muri quartier kabibutsa ariko bumve hari abantu baba batakazi ubu yewe ukuntu aho ntambutse hose mba numva niyo umuntu atagira icyo abimbwiraho ashingana akara na mugenzi we ngubwo ni njyewe barimo kuganira ku byanjye nkumva ashatse no kugasubiramo ariko kubera ko bamwe batari bayifata mbega hari abo inanira hari abayifashe nabo bakayisubiramo ongera ariko kunyibutse byaderukana umwaka ushize mbabarira umwaka ni mushya ugomba kundirimbira na kamwe ka Noheli ariko ibyo ntago turabyinjiramo nyebwira ka Blood of Jesus ese wowe warakibagiwe nje se nakibagirwa gute kandi genda umukunzi wawe genda umufana mukuru umufana ariko nawe waba waragize icyo ufataho mbega ukabuye uvuga uti ndibuka gutya na gutya I need the blood of Jesus sigasenga gutyo tugatangire tujyane rega jye ubanza unabemeza abantu ko ibintu wabigezeho Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because he is good, because he is good.
every day I need the blood of Jesus. Buri munsi nkeneye amaraso ya Yesu, buri munsi nkeneye amaraso ya Yesu, kubera ko ari meza, kubera ko ari meza, buri munsi nkeneye amaraso ya Yesu, buri munsi nkeneye amaraso ya Yesu, buri munsi nkeneye amaraso ya Yesu, kubera ko ari meza, kubera ko ari meza, buri munsi nkeneye amaraso ya Yesu. Amina. Buri munsi nkeneye amaraso ya Yesu. Ngaho nyibwirira ubuzima bw'ubustari rero. Muri karitsiye ngo barakubona bakaryana inzara cyane, hakaba hariho n'abambwira ngo nimbasubiriremo, ngo nongere mbaciremo. Yewe ndanihuta ntinakabikoze, ntariko bitewe n'urugendo nari ndimo, ndihuta. Ntimwihangane, mwihangane. Ukaba urigendera? Nkigendera. Ese gogo Karama, buriya ntibizatuma utajya uva mu nzu? hava mu nzu ukajya wigira umusitari ukigumira mu nzu wenyine? Ngaho se kandi nkamera nk'umugeni se utari watwikururwa. Se nuri umugeni wa Yesu? Ndiwe. Niko urumva abasitari benshi iyo amaze kuba umusitari nyine gutyo muri karitsiye acaho bamureba bose bamuvuga yurira n'igogo. N'ubu ngubu no gutambuka unyuze hose baba bavuga ngo ugiye guhanga izindi, ngo ugiye ngo kuri wa murimo, ati kuba utambwiye ngo nanjye tujyane, ati ubundi wazanyibwiriye nanjye nkaba umufana wawe, nkazajya nkufasha muri uwo murimo wawe, nkazajya nkuherekeza. Ntiyewe ntiburi iriya saha ntiragera, ntago nabiteguye. Ko ufite manager ukureberera inyungu zawe, sibyo? Utazagutwara rwose. Banyiba babona bakwibye cyo ngaho se kandi. Ese ubu niki cyatuma utandukana na manager wawe? Yawe ubushize aramubwiye ngo I love you, urabyibuka? Ngomba kuba ataragutereranye. Ntago yigeze antererana. Ngaho mbwira niki kintu cyatuma mutandukana nibura abantu bakabona nyine utakiri kumwe na Auguste? Ndumva muri njyewe rwose nta kindi usibye urupfu. Niwo mwanzi w'abantu rwose wa mbere unyuze agatandukanya umuntu na mugenzi we. Yego, urupfu rwonyine nanjye nicyo mbifuriza. Ese gogo kama amagambo yose warayavuze, dore Imana urayishima, amaraso ya Yesu urayakeneye, none ngo we na manager wawe ngo ikizabatandukanya n'urupfu. Ubusa umugabo naza umugabo kuvuga ngo uratandukana n'umuntu, mfite kuba turi ahangaha gutya ariko tutari kumwe, kandi mugenzi wacu wenda akaba avuga ngo turi kumwe ariko tutari kumwe. Ariko burya abantu ukuntu bajya batandukana biri kwinshi, biratandukanye. Ukuntu mbere na mbere tujya dutandukana rero ni mu mutima, ni rwa rukundo rwo mu mutima. Ukumva urareba mugenzi wawe ntumwiyumvemo, ntakwiyumvemo, mwari inshuti, ukavuga uti murapfa iki n'iki, sinzongera no kumwifuza no mu bwonko bwanjye, simba mukeneye mu maso yanjye, simba nshaka no kumureba. Ukumva mbega utamwibonamo, atakwibonamo nawe. Ibyo ni uko gutandukana rero, nta kundi. Birumvikana? Nta kundi. Ese ko duherukana uri singo, urabyibuka? Mbwira uti byaranze abasore barambeshya. Uti sinakwizera abasore. Bigeze he? Ndaho gutyo mbega. Uraho. None se umaze kuba umusitari, ubundi wumva umugabo umukeneye? Mukeneye. Vugisha ukuri kandi gogo unyujije amarangamutima. Vugisha ukuri. Amarangamutima ntayo ugira se? Turi mwisi twambaye n'uyu mubiri, n'ubundi ngo tuba turwana n'urugamba nyine rukomeye. Ntibyabura nyine wambaye n'uwo mubiri, ukaba wanakibaza uti ubundi biba ku bandi kuki njyewe bitanyigeraho, bitambaho, kuki ibyo byishimo bitanze?
utireka ndindire ibyo ndebe mbega ibyo yanteguriye niwe ubizi reka ndindire wenda n'isahani iragera ngiye nikigera inkono ye nzayirya ubu urizeye ko rwose uzaryaho niyo ibizi niko ariko ubushize ntabwo wigeze unambwira ubushize tuganira ntabwo wigeze umbwira niba iterere cyangwa se abasore b'inzobe cyangwa ibikara cyangwa umugabo wifuza ubundi ameze ategogo kuko ubushize n'uwambwiye ngo ufite imyaka 30 harya n'itanu sibyo 35 ndumva yabitarageramo we yo yose usigaye ugenda ugabanya ubu rwose ndagabanya nare n'icyenda ubwo ndagabanya yani n'icyenda ufite 36 yego mwami arega ubwo nakagabanyije ariko mu minsi iri imbere imvindi nizo zizajya ntabwo imvi zaza ku mukozi w'Imana imvi zizaza uri kumwe n'umutware wawe zizaba uruhimbi Imana yabikoze nabwo turi ahantu rero bita muri Good Mood ni hano usi muri Rwamagana muri Rwamagana hano ni hehe ubu turi ni ahantu heza bahita Good Mood Beach Resort ni heza cyane, ni ahantu ngira ngo hadasanzwe, hari service nziza, hari ibyumba, hari n'akabari, ni ahantu nyaburanga mu by'ukuri, hari ni no kuri Muhazi, hari ku kiyaga cya Muhazi neza neza, ngira ngo uri kuhabona wahabonye ute? Nahabonye ntacyo hatwaye, ari heza, hameze neza mbega. Tena nakubwiye ko nzaza kugusura. Wari warabimbwiye ariko ntiwigeze ungisangira mu rugo, ninjye ugombye kuza ko kwirebera. Hoya ndashaka ko duhurira kuri Good Mood Beach Resort. Si heza? Ni heza. Hano ni heza, reba intebe wicaye bayitari buyo. Nako ni muvura. Ndabona ntacyo hatwaye. No mu rugo nzaza. No mu rugo nzaza kugusura. Nabwo ni byiza. Uramutse uje nabo tubana bakakwibonera. N'amaso yabo. Bakamenya bati abana n'abantu. Umufana mukuru wa Gogo ninde? Ni Blaze. Bakavuga ati niwe rwose. Gogo umwaka utangiye uterera. Umutangiye nshima Nyagasani ko yandinze imyaka yose mperereje inyuma, akanyongereraho n'uyu nkabaye mbega numva muri nge nta kibazo. Ni ibiki wakoze kuri Bonane? Kuri Bonane Noheli bwo ndabizi wari uri muri studio uri gutunganya indirimbo. Ikintu nakoze nta kintu usibye gukomeza umurimo wayo, niwo navuze ko mbega nta kindi. Umurimo w'Imana. Hari urimba muri korali? Ndagerageza. Korali ari kuyirimo. Nyirimo. Mu bimbere. Muri korali babonye ibiganiro byawe? Barabibonye. Batiki? Usibye kumbwira ngo Imana ikomeze nyine nzamure nyine mpindurira amateka, komeze nyamamaze mbega, ngo yarabikoze mbega bayinshimira nayo. Imana yakoze ibikomeye. Gira uti natwe turishima. Tugomba kwishima kuko nta kitakoze. Ubuse muri korali harimo n'abasore? Abasore kose buri wese Imana yatanze karibu ngo buri wese yigerereye, agomba kuhagera rero nawe ntawe umuheza. Birumvikana. Gogo none se uyu mwaka urateganya iki? Urateganya gusora izindi ndirimbo? Abenshi bazi kuri Blood of Jesus niyo bakuziho cyane. Uteganya kongera gukora izindi ndirimbo? Nakakibajije manager ariko yanze kuza muri kamera. Imana ikomeje ikamfasha mbega ikamubwa ubushobozi nkuko yakoze n'ibindi, n'ubundi mvuga ko n'ibindi zabikora nazisohora. Wasohora izindi? Ariko akarimbo ka Noheli ntabwo ugeze utunyurizaho?
no bwa mbere kuri Iris mwakire kuva umwaka watangira nico kiganiro kigiye gutangira uyu mwaka nagerageza karakano heri bari kushyiraho kugira abantu bumve ko nubundi nubwo ntari narakwakiriye ariko wari ufite ibindi bikorwa nabegerageza umurwa mwiza umwe w'Ibetelehemu niho havukiye umwana w'uruhinja uwo mwana ni nawe wabaye incungu kubera ibyaha by'abantu umurwa mwiza umwe w'Ibetelehemu niho havukiye umwana w'uruhinja uwo mwana ni nawe wabaye incungu kubera ibyaha by'abantu erega uwo mwana nawe ntiyari yoroshye kubera urwo rugamba yemeye nawe kurwana kandi rwose akarunesha erega uwo mwana nawe ntiyari yoroshye kubera urwo rugamba nawe yemeye kurwana kandi rwose akarunesha umfano wamubyaye nawe ni mwiza ariko se mwami Yesu gogo uzajya ugerana ukibagirwa indirimbo y'uko tuvuga ngo mu izina rya Yesu ariko ndwanya uwo mwanzi izina rya Yesu kitokesha ariko gogo karame reka nkubwire kuba twakora n'ikiganiro ntabwo uransengera sengera Iris kugira ngo itere imbere ikomeze nk'ukuntu yari imeze dusengere twese na manager kugira nawe urumva umuziki wawe ugende neza sibyo harimo ngo tugamberera gukora ibyiza ibi bikadutanga imbere ako mu izina rya Yesu uwo mwanzi ahora arekereje ni nk'umujura ariko atsindwa mu izina rya Yesu tera isengesho rikomeye dutsinde umubisha ariko usenge no mu mwaka mushya twinjiyemo kugira ngo uzaduhire sibyo duhuze umutima dusenge Nyagasani Imana ishobora byose data twese uri mu ijuru witeka nyir'ingabo Mana yera Mana ikiranuka uri Imana yumva uri Imana ireba uri Imana ikomeye Nyagasani data twese uri umugabo ukomeye uri ingabo ikomeye uri intwari ikomeye Nyagasani data twese aho urugamba rukomeye Imana ni wowe uhaseruka nta kijya kigukanga nta cyakunanira Nyagasani data twese witeka nyir'ingabo waravuze ngo ntuzaduhana ntuzadutererana Mana ishobora byose wera waravuze ngo nitugutabaza zadutabara Nyagasani waravuze ngo niturwanye umwanzi nawe azaduhunga isaha nk'izi Nyagasani Mana uwo mwanzi Mana turamwamaganye n'izina ryawe Yesu rifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi aho rarekereje ni nk'umujura Nyagasani Mana ntawe twishimira Mana ko twagira ibyiza bitugeraho Nyagasani data twese iteka abashaka ibirego Nyagasani n'ubundi yakugezaho Nyagasani ngo bidutanye nawe Mana Yesu shumba byose turakwinginze Nyagasani Mana izi saha akanya Nyagasani abari wowe ukomeza kutubera umurinzi Mana utugotesha ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe ezi imitima yacu n'ubugingo bwacu Nyagasani Mana data wa twese uduhindura icyaremwe gishya imbere yawe murengeze mwiza ngwino bane natwe Mana turwanirire Nyagasani ntacyo twakishoborera ku bwacu Nyagasani Mana ariko waravuze Mana data wa twese ngo ntuzaduhana ngwino bane natwe rero wigaragaze Nyagasani kuri Imana nyamana Mana
ntujya wihishira ntujya wiyoberana nyagasani data wa twese uri Imana ikora ku mugaragaro izuba riva data wa twese ibintu bikagenda neza nyagasani Imana komeza wihesha icyubahiro wavuze ko nta wundi uzajya ntawe muzagisangira Mana ibyishyira hejuru byose bitsindwe mu izina ryawe Yesu data wa twese urwane n'ibiturwanya uhigane n'ibiduhiga byose bitsindwe mu izina ryawe Yesu inama zikuzimu zose ndazamaganye zitsindwe mu izina ryawe rikomeye Yesu data wa twese uturengere nyagasani Mana wera Mana data wa twese tuba turwana na byinshi Mana bitambaye uno mubiri nyagasani data wa twese ariko uri umuhigi uhiga ukavumbura Mana uri Imana ihishura ibihishwe gasobanura ibidasobanutse nta cyakunanira nyagasani Mana ucisha bugufi byishyira hejuru bikakumvira Mana uravuga bikaba wategeka bigakomera tegeka kuganze nyagasani Mana izi saha nyagasani data wa twese abari wowe ukomeza kwabamara nyagasani mu byiza byawe nyagasani Mana bigumye biguhesha icyubahiro nyagasani Mana turatuje n'utuzi turacecetse ntuceceke Mana ubikorere kwiyubahisha hagati mu izina ry'umwana wawe ukunze ari we Yesu Kristo mwami kandi umukiza wacu amina gogo mwaka turawinjiye rero tugomba kubwinjira twawinjiye turawinjiye turacyari mu kwa mbere nibihe byifuzo ufite nyuma y'umuziki muri uyu mwaka nyuma y'umuziki kuko imiziki uzayisohora nuko yabana yakomeza kabana nanjye mu buzima bwanjye mu mibereho yanjye komeza kagira n'ayandi mateka impindurira tukiri mu mateka iguhindurira nakubajije ngo ukunda abasore bameze gute b'inzobe bibikara bameze gute ntiwansubije uwo nkunda mbere na mbere uwo ugomba gukunda n'uwayimenye wamenye data wa twese uri mu ijuru kunda umurimo w'Imana wambaye agakiza mbega akemera iyo ngofero ikamuhoramo igihe icyo ari cyo cyose uko yaba ameze kose apfa kuba yemera akunda Imana yayikorera atari wa wundi twazajya duhora duterana ayo makofe ngo duhore mbega intambara iyo miborogo izo nduru mu rugo aho ngaho ariko azarusenya mbega ibyo ngibyo bikatuvaho tukaba bega icyitegererezo mu byiza bihesha icyubahiro ese gogo umugabo akuzanye mu rugo akagukubita wabigenza ute kankubita n'ababa we n'abantu kubera n'uyu mubiri twambaye nabyihanganira kabiri gatatu ariko hanyuma byanze ubwo ngubwo ntamubesha nkagenda ntigendera n'ubundi ubwo byagaragara ko n'ubundi yankunze atankunze urabizi ko kizira gukubita umugore ariko n'umugore gukubita umugabo kirazira ariko si ubwo umugore ujya kuba yanesha n'umugabo ni nk'uwuhe ahanini mbona ari abagabo bahangayikisha abagore nese gogo nta rugo wari wumva umugore akubita umugabo ntabo njya numva n'uwabyinjiramo wenda yaba yamututse gutyo ariko ntawavuga ngo afashe inkoni agiye kumukubita ngo umugabo arahukanye kubige reka oya ese ikintu cy'uburinganire ukivugaho ikibundi gogo cy'uburinganire nuko urwo rugo ruba rurimo umugabo n'umugore babanye neza bumvikanye mbega bubahana ntawe uvuga ngo ngomba ko ibi ni ngewe bireba nta jambo ufite hano muri uru rugo nta rigo ugomba kugira oya mukumva ko mwese muri kimwe mukabana neza mbega mu mahoro niko ubyumva niko mbabyumva none se nk'umugore uvuga ko wenda hari uburinganire akaba yashaka gusa nk'aho ari we mugabo aba yishyira hejuru aho ngaho ubundi nta mugore wagategetse umugabo ngo abe ari we ushaka kugira icyubahiro aho mu rugo ngo yumve ko umugabo ari we ugomba guca bugufi mbega
ko nzi ko ngo abagabo tudaciye bugufi ngo bidakunda ngo muhita mutwanga ni kwa kwishyira hejuru duharanira ibyubahiro bya hano mu isi ukavuga uti niba runaka uriya amvuze nabi ntabwo ngomba kumwihwerera uriya se namwubaha ukuntu ameze kuri ntabwo agomba kunsuzugura ngo mwihwerere nanjye ngomba kumwitura inabi yangiriye ibyo ngibyo rero ni cya cyubahiro cya hano mu isi abantu tujya duharanira wananiwe kwicisha bugufi nawe wigeze kumbwiraho ku bintu by'umuntu mwakundanye kera urumva ambwira uti yari mubyara wawe sibyo niwe wenyine aryoheruka gukundana nawe niwe mperuka icyo gihe icyo gihe n'abantu byabateye ibibazo n'ururondorogozi naho ngaho no mu miryango babikurikirana ngo ninsobanure uko byagenze ngo ubundi uwo muntu nindi ngo ndajya kubateza urubwa kubera iki ngo mbaserereza ubwo mbega mba ndaho mbega meze nk'uwihoma mbega batanyiyumvamo neza ko nabasherereze mbega umuryango mbega nkawusebya oya nta mpamvu zo kugira ngo basebye byiza kwibanira neza n'umuryango wawe ibyo ngibyo nari nawe undi muntu uragusaba urukundo nyuma ye ni benshi bajya babimbwira ariko mba numva yikinira mba numva nukugira ngo anyumve nukugira ngo andebe nkiciraho ukiciraho nabo muri quartier yawe hariho nabo tutegeranye mbega nabo musengana gusa abo dusengana abo dusengana ntawe yewe nagushaka kubavuga abo dusengana ntawe njya numva ntawe njya numva usanga ari abo hanze aho ngaho bigendera gutyo iyo baje kukwegera bakubwira gute iyo baje kugusaba urukundo bakubwira gute nabo baba bambaza ngo ubwo mu buzima bwanjye mba numva nifuza iki ngo mu bijyanye n'imibereho n'urukundo ubundi numva nzabaho ntego nzahamba gutyo ngo ubundi ubanza ubenga ngo ubundi ngo nzahamba gutyo ngo nzahamba gutyo ngo mba numva nta muntu ngo numva unyiyumvamo ngo tube twakundana ngo urukundo ubundi ngo numva ari iki ngo ubundi ngo ese ubundi urukundo wumva ari iki ngo mbayeho ngo ubundi ngo nzahamaho gutyo ngo mpaka ngo nta no kumva ngo wakundana n'umuntu ngo akubere ngo mufeyansa ngo nawe wumva umwiyumvishemo ngo ubundi ngo uzahamaho ngaho gutyo mpaka ngo n'ibyo ufite byose ngo ubundi ngo uzanabe maze ntizimbizi n'ibyo wavuga mba numva bagira ngo hariho igihe umuntu akubwira gutyo agira ngo akumve akaba yanakwandagaza akakwandagaza urwo rukundo akakujyana mu cyaha kikagutanya n'Imana yawe usanga guteye niyo ndakaba yayigutera wavugaga ngo ni umukunzi wawe ese si umukunzi wawe kuko kwandaritse aho ngaho agutangije n'Imana yakwiremeye akwibagije n'akagakiza wari warafashe bigutanyije n'Imana yawe ugasanga gukunze uwo munsi umwe icyo yagukundiraga yakibonye ubundi ntazongere no kwibuka n'izina ryawe ntumenye n'uko anabaho ntumenye iyo yanazimiriye bikarangirira aho ngaho ubwo se yo nigishije ahubwo akantu ese ubwo koko umusore aguteye inda akakureka si wowe wasigara uhangayitse gusa kandi umwana ari umugisha mbabarira n'imigisha tujya tuyibona ariko ikajya kutugeraho twarabanjije guhangayika twarayiruhiye ntago yapfa kukwizanira gusa ubwo umukunzi waguteye inda akakwanga wabigenza ute
ubwo se singe wakomeza wadagara gutyo akaba ari igihe uhangayika gutyo wabigira utere ibaze rero niba wavuga guti nibura narambikaga n'umusaya hana noneho tubaye benshi ubwo se turahakwirwa ubwo se wahaye wa mwana wiyongereye mwaharambika umusaya gute ariko ngo umwana ngo ngiyaje ngo n'isahani ye naho aryama byose biraza bitewe n'ubuzima ubayeho hariho igihe yaza nanone uvuga utubona bikoreraga iki ubundi iyo mbimenya ukicuza ugatangira ukicuza aho ngaho ukavuga uti niyo mbimenye niba isa umugisha niko ubwo nari nangiye kwibaza ese bibaye ngombwa ko ushaka n'ubundi wumva uzabyara nk'abana bangahe nk'abana bangahe ni Imana yonyine niyitanga nigena wifuza ariko mana uzampa abana batatu wenda umwe abakobwa babiri gutyo gusa ku bwanjye niyo ibikora ubundi ku bwanjye njye nk'umwana w'umuntu hari nubwo tujya mu by'umubiri ukaba wavuga uti wenda nuko abantu banabivuga uti nabyo nukuri wenda ntibyashoboka nanone agatima kakigarura uti ubundi njya no kubaho nari nzi ko nzabaho gutya ese n'ababivuga bari bazi ko nzabaho gutya ese ubundi kuki yashimye ko nzabaho gutya ngashima ko nanjye mva amaraso nk'ay'abandi kuki yabyemeye ese kuki n'abarebare n'izo mbyaro bazibura ese ko bajya no kwa muganga nabo bakagombera nabo guhura n'ibyo bibazo bakajya kubabaga gutyo kuki bibabaho nkavuga nti n'Imana niyo yabikoze nti niyizi iherezo ryanjye ubwo ngubwo ariko bibaye ngombwa n'abana niyo bagera no muri 5 batatu gutyo niyo bikora mbega ni kuko njye nk'umwana w'umuntu ntari mu mbaraga zanjye n'ubushobozi bwanjye n'umwe sinamubyara nk'uko n'abantu babivuga gutyo n'ubundi byagenda gutyo bajya baguca intege bijya bibaho ukumva naho ngaho ngo ntitubyara bibaho gogo ubwo rero nari mise nibaza ubwo batatu urabazanye ugiye kuba umustar mu minsi iri imbere n'uburiwe ariko urumva mu buryo bw'ubustar ndi kuvuga mu buryo bw'amafaranga ubonye amafaranga wakora iki abana yego wabatunga kuko nabawe ariko ubonye amafaranga menshi gogo ukabona miliyoni 50 ari za gogo manager akakubwira ati ufite miliyoni 50 wakora iki nakora iki ubundi uko mbayeho gutya mba numva nta bindi nakikomereza umurimo w'Imana n'ibitari yashima ko nshinga urwanjye rugo ubundi nikomereza umurimo w'Imana twazajya tugerageza no twashaka mbega ibidutunga aho mu rugo tugakora n'umurimo w'Imana ariko tutavuga umurimo w'Imana ni nkuwe kuko ukorera Imana urimba muri korali ubundi murimo n'uwo ushaka kuvuga ukaba utabura no muri iyo korali gutyo bakaba batabaza n'ibikenewe ngo uvuge uti nta bushobozi mfite ubwo bwitange ukaba utabubura ayo maturo ukaba utayabura ibyo nibyo wabona n'ubundi amaturo yabonetse nkeka ko biba ari ibyo ikintu cyo gufasha abana rero batishoboye cyangwa se gufasha imfubyi muri rusange abapfakazi ucyakira ute ukuntu ntakira nanjye ikomeje kagira uko ibigenza n'ubundi si njyewe wabyikoreye uko yaba inzamuye nanjye kanteza intambwe ngize nanjye abundusha ubushobozi nanjye ubwo ngubwo
bivuye yuko nanjye nagira abo ngira icyo mfasha habo ngira icyo ndusha niba mpuye n'umuntu wenda aragendera nko kumpago hasi cyangwa se arakambakamba ntunde uko ndeshya gutyo ngo mvuge ngo nanjye sinishoboye ntacyo mfite ngo mbe wa wundi wampaye nanjye mu mwanya wo kuba muri uwo mwanya yaba yarawundengeje rero nkaba nagira icyo mupfumbatiza n'uwo muntu ukaba muhereza muri miliyoni zawe 50 ufashije abantu batishoboye bibaho warangiza ujya utekereza akamodoka ntabyo ntekereza sinzi niba nzagera muri urwo rwego niyibizi ariko nyine wumva bigeze ufite ubushobozi wakagura impaye ubushobozi ikampa no kuyimenya mbega ubwo ngubwo byaba birimo ntazajya nyigenderamo birumvikana ninde muntu mu bantu babiri imodoka yawe ijyamo abantu batatu ninde wifuza kubashyira mu modoka yawe ni ukuvuga ngo hasigayemo imyanya ibiri gusa abantu babiri wifuza abantu babiri nifuza washyiramo mbere nashyiramo mbere ari wowe utwaye ari njyewe utwaye duhuriye mu nzira gutyo mugiye guhaguruka mu rugo tugiye guhaguruka mu rugo yego kandi manager ahari nabo mu rugo barahari nabo mu rugo manager nta modoka afite mbere na mbere nabanza gushyiramo nanone uwo nguwo wamenyekanishije aho ngaho manager wanjye ubundi nkashyiramo n'uwo mumama undera iyo ataza kundera nanone ntabwo ubwo nabo babiri ubu uransize ngewe ubwo mwanya waba ko imodoka yaba yuzuye wandendeka nagutendeka bitemewe mu mategeko nkabihanirwa utinya guhanwa ndabitinya nabwo ndabitinya ni ryari uheruka guhanwa igihano kirajyana niki baguhaniye ukaba ukikibuka nkaba nkikibuka ni byinshi tujya dukora nanone ntitubashe kubifata mu mutwe ngo uvuge ngo nabanzize ibi hakaba hari n'ubwo wageraho icyo gihano uwo munyafuka kugeraho ntaye cyaha wakoze urengana ibyo bijya bitubaho nabwo wambwiye ko harya amashuri warayize ntabwo ku ishuri bigeze bagukubita ku ishuri nta byakunze kumbaho n'icyo gihe n'amahirwe yabayeho leta igenda ikuraho n'ibintu bijyanye no gukubita ubundi kera nk'umunyeshuri yabaga atinze gato akererewe bakaba bamunyuzaho nk'uwo munyafu bamutegeye nko ku marembo aho ngaho ariko ibyo ntabwo byakunze kubaho cyane byahise bikurwaho ibyari wibuka bigeze bagukubita ku ishuri kanyavu hashize igihe ntabwo navuga ngo uri wakoze iki nari nageze gukererwa icyo gihe umuntu wanankubise ndavuga turanaziranye n'iwabo bakunze gukundana n'iwacu ndabibuka ariko ntiyarakwiriye kunkubita buriya mwibazaho gutyo ariko ibyo ngibyo byampanaguritsemo wari ukiri umwana birumvikana gogo reka ngushimire rero reka ngushimire ariko mbere yuko dusoza wasenze ibintu byose wabikoze abantu rero wifuriza umwaka mwiza ndifuriza umwaka mwiza namwe muri aho ngaho Imana yabashije kumuza nabo na manager
nkamuvuga no mu izina yewe usiga mutinyuka ukamuvuga nkamuvuga ukamwirahira Imana ikomeze bane namwe nkifuriza umwaka mushya n'umuryango Imana ikomeze bane nabo bakoreremo tuzagiye tubana neza mu mahoro ikomeze mbega ibane nanone n'umuyobozi utuyobora igihugu muri rusange gikomeza nawe imurinde amina. Gogo urakoze murakoze namwe.